Twari twababwiye rero mu gutangira ikiganiro Aramutse Rwanda ko tuza kuganira ku ngingo ijyanye n'ingo mbonezamikurire y'abana bato. Ni gahunda yashyizweho kugira ngo yunganire izindi ngamba zose guverinoma yashyizeho zo gufasha abana kugira ubuzima bwiza, kugira imirire myiza, kugira uburere bwiza, kugira ngo umwana akure ari wa muntu uzavamo umuntu nyamuntu, umuntu wifitiye akamaro, afitiye akamaro umuryango we, ariko afite n'igihugu akamaro. Hagiye rero hashyirwaho ingamba zinyuranye, harimo kuba bagena imirire iboneye ku mwana, uburyo bwo gukangura umwana, uburyo bwo kumwitaho mu buryo bwose bushoboka nyine kugira ngo avemo umuntu wuzuye. Ingo mbonezamikurire rero ni kimwe mu byunganira iyo gahunda mbonezamikurire y'abana bato kugira ngo intego z'igihugu zigerweho. Niba igihugu cyifuza kubaka ubukungu bushingiye ku bumenyi, nuko n'ubundi wa muntu atangira ari hasi, kuva agisamwa, kurinda akuze afite uburere bwiza, afite ubuzima bwiza, afite iyo mirire myiza. Hari intego guverinoma yihaye ko mu mwaka wa 2035 abana bafite imirire mibi no kugwingira bazagabanuka bakava kuri 33% muri 2020 bakagera kuri 5% muri 2035 ndetse na 3% mu mwaka wa 2050. Ibyo bikubiye mu cyerekezo 2050 igihugu cyihaye. Ariko hari n'indi ntego yo kuba muri uwo mwaka wa 2050 abana bose bageze igihe cyo kujya mu mashuri y'incuke bayajyamo bose, kuko Minisiteri y'Ubuzima y'Uburezi mu mbabare Minisiteri y'Uburezi mu mwaka wa 2016 yagaragazaga ko 17 n'ibice 5% bagejeje igihe cyo kujya mu mashuri y'incuke aribo bonyine bajyayo. Intego rero igihugu gifite ni ukugira ngo muri 2050 bose abana bafite imyaka 3 bose bajye bahita bajya mu mashuri y'incuke. Ibi rero bizagirwamo uruhare na za ngo mbonezamikurire, ko niho abana bahera bagafashwa gukangura ubwonko, bakamenya kwitabwaho ku buryo ajya guhita atangira no muri wa mwaka ageze mu wa gatatu nyine ajya mu mashuri y'incuke anafungutse mutwe ku buryo ahita akurikira neza. Ibyo byose rero kugira ngo bigerweho nyine hashyizweho izo ngo mbonezamikurire z'abana bato. Ariko se uyu munsi izi ngo zihagaze gute, zimaze gufasha iki kugera kuri iyo ntego? Nibyo rero tugiye kurebera hamwe. Turi kumwe n'abatumirwa, tukaba turi kumwe na Munyampeta Emmanuel, akaba ashinzwe uburere buboneye mu muryango mu kigo cy'igihugu gishinzwe imikurire mu kurengera umwana. Mwaramutse neza. Mwaramutse. Yego, tubahaye ikaze. Murakoze. Turi kumwe kandi na Nzeyimana Pierre, akaba ashinzwe ingo mbonezamikurire muri UNICEF, ni ishami ry'umuryango w'abibumbye ryita ku mwana no ku burezi UNICEF. Reka rero nawe tumwakire. Ni Nzeyimana, mwaramutse neza. Mwaramutse neza Jeannette. Yego, tubahaye ikaze namwe. Turi kumwe kandi na Sinamenye Hassan, akaba ari umuyobozi w'ishami rishinzwe uburezi bw'abana bato muri East African Christian College. Ni ishuri rikuru rikorera hano mu Rwanda, rikaba rero rifitemo iryo shami. Reka namwe tubasuze ndetse tubahe ikaze. Mwaramutse neza. Yego. Reka twabivuzeho mu gutangira ko guverinoma niyo yatangiye ishyiraho izi ngo mbonezamikurire kugira ngo zite ku bana, ariko hari n'ibigo byikorera cyangwa se abikorera n'ibindi bigo binyuranye nk'imiryango itari iya leta byagiye bishyiraho izi ngo. Ese ababishyizeho bamaze kugera kuki? Reka duhe umwanya mugenzi wacu Jean Claude Mutezu, yigeze kunyarukira muri Rutsiro ahari uruganda rw'iki icyayi, bashyizeho urugo mbonezamikurire kugira ngo bafashe cyane cyane ababyeyi basarura icyayi bagishyira urwo ruganda. Ese babibona gute? Babona byarabafashije iki? Baba ari ababyeyi ariko n'abana babo. Reka tumukurikire hanyuma turete dukomeza mu kanya twakira abatumirwa bacu tubabaza n'ibibazo twateguye.
mu bakozi hafi ibihumbi bibiri bakorera uruganda rw'icyayi rwa Rutsiro abagera ku gihumbi na 50 ni ukuvuga abasaga gatoya 50 ku ijana ni abagore abo rero barimo n'abasoroma icyayi n'ubundi uru ruganda rutunganya muri abo bagore rero harimo abafite abana byumvikana yuko binagorana gukorana umwana akazi nk'aka ngaka ko gusoroma icyayi niyo mpamvu rero aba bagore muri rusange bubakiwe irerero ariyo tugiye gusura mukanya ni kumanywa ihangu ndetse imirimo yo gusoroma icyayi irarimbanije kugira ngo aboneke ikijyanwa ku ruganda rugitunganya mu karere ka Rutsiro mu bayikora harimo Nyiranzabo n'Ima Console umubyeyi wo mu murenge wa Munanira muri aka karere afite umwana muto ariko ntari kumwe nawe muri iyi mirimo ari mu irerero ryubatswe n'uru ruganda Nyiranzabo n'Ima Console umaze imyaka 5 muri aka kazi ndetse n'abandi babyeyi barimo Nyiransengimana Alphonsine bavuga ko bifashe umwana ababyeyi n'uruganda kuko umusaruro wiyongera uba wumva umeze uti yo mutari kumwe umva ntuje kubera ko mba ndumva umwana wanjye nta mbogamizi yahuye nazo iyo namusize nko mu rugo ntabwo abonera igikoma ku gihe icyayi kitaraza naramusigaga akajya mu mirire mibi ariko aho naziye hano nkakajya mu irerero nta kibazo afite hari abadamu benshi nabonaga bakora bahetse abana imvura ikarwa bana bakanyagirwa nyine ntibabona uburyo banakora neza ngo bakire umusaruro uhagije ariko ahirerero ryaziye nta mwana wadindiye ahangaha mu babyeyi babafite irerero ribitaho kandi n'umubyeyi agakora akabona umusaruro uhagije kandi n'umwana akabona ubuzima buhagije rwagati mu mirima y'icyayi cy'uruganda rwa Rutsiro niho hubatse irerero ryujuje iby'ingenzi bikenewe ngo umwana ahakurikiranirwe hakirwa nibura abana bafite amezi 6 ugejeje ku myaka 6 akerekeza mu mashuri abanza mukazi Tony Beatrice umwe mu bakozi 6 b'uru ruganda bakurikirana ibibondo ashimangira ko bakora uko bashoboye ngo umwana agire ubuzima bwiza mu gitondo araza tukamuha ikaze kuko tuba twaraye henshi hatandukanye n'imibereho y'iwacu mu rugo akabanza akatwiyumvamo tukaza twisanisha nawe tukagira igihe cyo kumujyana mu ishuri tukiga abiga abatiga tukabaha abakegivazi tukaza kugege tumuha igikoma saa sita tukarya akaza kuryama abiga bakaza no kwiga kuva saa mbiri kugeza saa tanu abana bafasha mu kuzamura imyumvire gukanguka mu bwonko kubarindira umutekano ibijyanye no kuzamura imirire yabo ndetse n'imibereho yabo myiza abana babarirwa muri 30 nibo bakirwa ku munsi ariko irerero rifite ubushobozi bwo kwakira abana 50 abagera kuri 20 bamaze kujya mu mashuri abanza kuko baba bamaze gukura umuyobozi w'uruganda rw'icyayi rwa Rutsiro Marc Hitayezu ashimangira ko kwita kuri aba bana bikorwa n'uruganda ku buntu kuko biteze kuzatuma rubona abakozi bafite ubuzima bwiza mu bihe biri imbere ni inyubako yatwaye miliyoni zigera kuri 50 ariko byose tubikora kugira ngo ubuzima bw'abo bana bumere neza cyane cyane ko aba bana aribo bazakora muri iki cyayi mubona turi gutera kugira ngo muri mugiye kizaza abakozi bazaboneke ariko nanone noneho ariko baba babyeyi nabo bashobora gutanga umusaruro ubushakashatsi buherutse kumurikwa na UNICEF bugaragaza ko nko mu nganda z'icyayi umugore wonsa ashobora gusarura ibiro by'icyayi biri hagati ya 370 ku munsi bivuye ku biro biri hagati ya 1530 yasoromaga mbere y'uko izo nganda zikiraho amarerero minisitiri w'uburinganire n'iterambere ry'umuryango Professeur Bayisenge Jeannette yibutse inzego za leta n'iz'abikorera gushyiraho amarerero ku nyungu z'ubuzima bw'abana ari bigo byinshi by'abikorera bimaze kwinjira muri iyo gahunda kandi nk'uko twabivuze ntabwo ari mu nyungu z'umwana gusa ni mu nyungu z'umwana ariko n'inyungu za kampani kubona umukozi ukora atuje atekanye kubera ko umwana we nawe atekanye muri rusange mu gihugu hose habarurwa abana basaga 182 bitabwaho mu marerero ari mu bigo byiganjemo inganda z'icyayi ibihugu binyuranye bya Afurika na Senegal usanga abagore bari hejuru ya 90% bahagarika akazi kabo abandi bakigomwa amahirwe yabyara inyungu kugira ngo barere abana babo neza nk'uko bigaragazwa na UNICEF Jean Claude Mutuyezu mu karere ka Rutsiro Nandiri mana na Daidi.
Nakoze rero mugenzi wacu Jean Claude Muntezu atugaragarije uburyo ababyeyi bakora mu ruganda rw'icyayi rwa Rutsiro bakora batekanye kubera yuko bashyiriweho urugo mbonezamikurire aho basiga abana babo bakajya mu kazi hagasigara umukozi ubitaho kandi unabifitiye ubumenyi cyangwa se wabihuguriwemo. Ariko reka tubanze turebe ubundi izi ngo mbonezamikurire hari urunguru dufasheho urugero wenda hari n'izindi turi bugende dufatiraho ingero. Ariko ni gahunda ku ikubitiro yashyizweho na guverinoma mu rwego rwo kwita ku bana. Najya mubanze mudusobanurire ingo mbonezamikurire ubundi ziri mu bihe byiciro. Murakoze munyemere mbanze nshimire cyane nyakubahwa Perezida wa Repubulika ndetse na madamu we kuko batangije gahunda y'ingo mbonezamikurire y'abana bato mu Rwanda. Kandi imaze kugera ku bintu bishimishije nubwo wenda n'urugendo duhari ariko ni intambwe ishimishije tumaze gutera. Tugera mu byiciro by'ingo mbonezamikurire y'abana bato dufite tugira ziriya ngo mbonezamikurire y'abana bato zikorera mu ngo z'abaturage cyangwa zikorera mu muryango kubw'ubushobozi babukiyubaka cyangwa tuba tureba nk'igihugu kugira ngo turengwe se mbere yuko tuzagera aho badakora mu muryango kwaba dukoresha ubuhe buryo kugira ngo twite ku mwana. Nyuma y'ubwo buryo bw'ingo mbonezamikurire zikora mu muryango dufite noneho n'ingo mbonezamikurire zikorera hafi y'abaturage atari mu rugo rw'umuntu ahubwo noneho mu mudugudu cyangwa se mu kagari hafi y'abaturage begereye ariho twiyambaza cyangwa se twifashisha insengero cyangwa se izindi nyubako zaba zarakoreshwaga ari inyubako za leta zakoreshwa wenda n'umudugudu zakoreshwa mu bikorwa binyuranye ariko noneho bitagikoreshwa zikifashishwa kugira ngo noneho abana baboneho barererwa cyangwa se bitabwaho. Nyuma y'icyo cyiciro tuza noneho ku zindi ngo mbonezamikurire zikorera noneho mu masantre cyangwa se twakwita nk'amashuri ariko noneho atari amashuri nyirizina ariko noneho mu nyubako zikomeye mu nyubako zifite ibyangombwa byose atari rwa rusengero twiyambaje cyangwa se rw'itorero ahubwo noneho inyubako yubatswe mu kagari cyangwa se mu murenge ndetse ifite n'ibyangombwa byose biringaniye. Nyuma y'icyo cyiciro tugira noneho ingo mbonezamikurire z'icyitegererezo. Izo ngo mbonezamikurire z'icyitegererezo rero ngo zifite serivisi zose zifite ibikorwa remezo byose zifite abarezi babihuguriwe ndetse rimwe na rimwe bafite n'uburyo bwo guhembwa ndetse no kugira ngo zinafashe na za ngo zindi zose zikikije zubakira ubushobozi noneho babaturanye bandi cyangwa za ngo zitaragira bwa bushobozi cyane cyane zari twavuze zikorera mu miryango. Iyo muvuze muti izo ngo mbonezamikurire z'icyitegererezo zibonekamo serivisi zose ni izihe serivisi mudusobanurire izo ari zo? Urakoze cyane. Iyo tuvuze ngo ingo mbonezamikurire zagombye gutanga serivisi zose zikomatanije kandi zidaheza nuba ngo haba harimo bya bikorwa by'ubuzima ni hahandi umujyanama w'ubuzima ukora muri uwo mudugudu akorana na rya rero cyangwa se rwa rugo mbonezamikurire kugira ngo ubuzima bw'umwana bwitabweho. Niba ari ugukingirwa, niba ari uguhabwa cya kinini mu bitewe n'icyiciro cy'umwana, niba ari ukureba ko atarwaye, niba ari ugupima ya mikurire mu ndimi z'amahanga twe gross monitoring, bapima imyaka cyangwa se bapima n'uburebure bwe. Ibyo byose ibyo bikorwa byose bijyanye n'ubuzima ni serivisi zijyanye n'ubuzima. Tukajya mu bijyanye noneho n'imirire aribwo mwagemura n'ingero hariya gutanga ifunguro ku mwana ahantu abana bose birirwa bakwiye guhabwa ifunguro kugira ngo tumurinde kugwingira, tumurinde imirire mibi, tumurinde kwicwa n'inzara. Izindi serivisi ni zijyanye noneho isuku, isukura, amazi meza akwiye kuyahabonera kugira ngo noneho ari ayo kunywa, ari ayo gukaraba ndetse n'ibindi byose bikeneye isuku. Akeneye uburere, serivisi zijyanye n'uburere bwiza, akigishwa indangagaciro, akigishwa ikirazira icyo ari cyo akabimenya kandi noneho akigishwa n'ukuburyo akwiye kubana n'abari mu muryango, indangagaciro z'Umunyarwanda. Hari noneho no kurindwa kandi tumutegura no kugira ngo noneho azigaho dukangura ubwonko bwe kugira ngo noneho mu gihe cyo azaba akeneye kwiga akeneye ibisabwa byose ubumenyi bw'ubwonko nabwo noneho begere gute byarateguwe kugira ngo n'izo serivisi rero zikubiye hamwe. Yego. Ubwo turaza kugenda tureba uburyo zitangwa mu buryo burambuye ariko reka turebe ku ruhande rwa UNICEF nk'ishami ry'umuryango w'abibumbye ryita ku bana. Mukorana na leta n'ubundi birumvikana mugenda munakora ubushakashatsi nifuza ko mubanza kutugaragariza ubundi hari gahunda nini ya mbonezamikurire y'abana bato kugira ngo abana bakure bafite ubuzima bwiza kuva umwana agisamwa kugeza agize imyaka itandatu.
ingombaneza mikurire zunganira iyi gahunda cyangwa se ni kimwe mu bifasha nyine kugera ku ntego z'iyi gahunda najya mu dusobanurire nk'abakora ubushakashatsi ubusesenguzi ariko munabigiramo uruhare ngira ngo no kugira ngo izi ngo zishyirweho bikorwa gute bigira uruhe ruhare kuba umwana aje agashyirwa muri uru rugo bifasha iki mu mikurire ye ya murakoze cyane ngira ngo mbashimire ko mwanateguye iki kiganiro koko kugira ngo abadukurikira babashe kumva iyi gahunda y'imbonezamikurire by'umwihariko nagira ngo ngaruke ku rugendo dukorana na leta muri iyi gahunda subiye inyuma mu mateka uburyo twayitangiranye na leta ni inshingano y'ishami ry'umuryango w'abibumbye ryita ku bana gushyigikira gahunda za leta zose zijyanye n'abana ibi rero kubikora ntabwo ari ibintu byaje gutya gusa ni ibintu byubakiye ku bushakashatsi koko nk'uko mwabivuze ko ubushakashatsi bwose bwagaragaje ko iriya myaka ya mbere y'umwana ariyo myaka yubaka umusingi w'ubuzima bwe bwose niba muri iriya myaka ya mbere uwo musingi utabashijwe kubakwa neza nta mahirwe umwana aba afite yo kuzavamo umuntu mukuru wifitiye akamaro ufitiye akamaro umuryango we kandi ufitiye akamaro igihugu cye by'umwihariko turebye nko kubirebana n'imikurire y'ubwonko bw'umwana ku myaka itatu ubushakashatsi bugaragaza ko ubwonko bw'umwana buba bumaze kwiyubaka nibura 80%. Urumva haba hasigaye gatoya n'ubundi ntabwo ubwonko bw'umuntu buhagarara gukura ariko iyo umaze gukura buba bugenda bukura gatoya ariko urumva ko muri iriya myaka ya mbere ubwonko bw'umwana buba bukora bufite umuvuduko ni ukuvuga ngo n'ibyo umukoreye muri icyo gihe bigira imbaraga cyane ku buzima bwe aho rero niho dushingira dufatanya na leta kugira ngo umwana w'umunyarwanda wese agire ayo mahirwe yo gufashwa akiri mutoya kugira ngo azavemo koko wa muturage uzigirira akamaro wa muturage uzagirira akamaro igihugu cye ndetse n'umuryango we tukiri kuri icyo ngicyo cyo kuba twifuza umuturage uzagirira akamaro igihugu cye murabizi ko igihugu cyacu nta bundi bukungu bukomeye buhanitse dufite ni igihugu kidakora ku nyanja ubukungu bw'ibanze dufite n'abaturage bacu urumva rero ko dufite impamvu ikomeye cyane nk'igihugu yo gushyira imbaraga mu kubaka ubushobozi bw'abaturage uhereye kuva umwana agisamwa kuko niho hahandi nyine hari ishingiro ry'umusingi uzubaka ubuzima bwe yego murakoze cyubahiro wegeranye n'umwarimu ubikoramo ufite akora mu bijyanye n'uburere bw'abana bato ubundi bikorwa gute bikorwa bite mwumvise nka ishami ry'umuryango w'abibumbye ryita ku bana ariko iyo bavuze kwita ku bana hari iby'ingenzi bagomba kubaha harimo ubwo burere gukura neza n'ibindi byose n'ubwo burezi mwebwe ko muri abarimu bigisha ibi bintu ni ibiki mwigisha abana mwigisha ababyeyi mwigisha gute kugira ngo ibi bintu byo kugira ngo umwana akure ameze neza bigerweho murakoze cyane natangira mbashimira mbere na mbere nanashimira kandi na leta y'u Rwanda yazanyeho iyi porogaramu mu by'ukuri itekereje ko umwana agiye kuba ari ahantu ari atandukanye no mu rugo byari byiza no kumenya ko ese noneho wa mwana ko twamwemere ko agiye kugira hajya asanze abiteguye kumwakira ese aho agiye noneho ho hariteguye kwakira wa mwana ku buryo noneho ibyo araza kuhasanga n'ubundi biraza kumufasha ni muri urwo buryo rero kaminuza yacu ya East African Christian College ifasha guhugura cyangwa gutegura abarimu mu buryo bwuzuye bazashobora kuba bakwigisha aba bana bita ku buzima bwabo bita ku mirire yabo bita ku isuku ibagenewe bita kubarinda icyo ari cyo cyose cyabasanga cyangwa cyabageraho noneho mu by'ukuri kugira ngo ya gahunda twizera ko igomba kugira umumaro nk'uko bagaragaje bagenzi banjye izagira umumaro nyawo
aho rero niho duhugura cyatwigisha abarimu bakazafasha muri ya marerero haba mu ngo mbonezamikurire haba mu ngo mu ngozi mu mashuri y'ibyitegererezo yewe haba ndetse no mu mashuri agendeye ku aho aba bakozi benda bakorera leta cyangwa se bakora institution bari no kugira ngo wa mwana araho ngaho abone ibyo akeneye rero ku munsi biga uko bazakira wa mwana imikurire ye mbere na mbere ese n'icyo akenera kuri buri cyiciro agezeho mu kimikurire ye kuko tubatangira kubigisha umwana mu gihe umubyeyi yategura kumusama kugeza avutse agize imyaka 3 agize imyaka 6 ubwo icyo gihe n'ibyiciro bitandukanye ndetse no kugera ku myaka 18 nkuko babibabwiye ni muri faculty ya education ariko tukaba dufite département yitwa Child Development Education ihera kuri conception kugera kuri 18 years aho ngaho rero tuba tuzi neza ko mu gihe yahitaye kuri wa mwana muri ubwo buryo wa mwana azakura neza rero muri icyo ngicyo dufatamo partie amasomo ajyanye n'imirire y'abana tukagira imikurire y'abana tukagira noneho ibijyanye na protection z'abana tukagira ibijyanye na noneho n'isuku n'isukura kuryo wa mwarimu azagenda akafasha kandi aganahugura n'ababyeyi kugira ngo barusheho kubyumva. None ubwo aho niho nshaka guhita mbaza munyampeta ko ibi bigo byagiyeho nyine ari ibintu byihuse kugira ngo bafashe ababara bakeneye ababigisha bava hehe ibyo bintu babikora bate babikora mu buryo buri professionnel cyangwa n'ukwirwanaho. Murakoze cyane ntagarukirwanaho ahubwo barategurwa cyane cyane ko tuba dushaka kuri mwana azavamo umunyarwanda twifuza kandi w'ingirakamaro dutangira mu bakorera bushake ni ababyeyi ariko noneho buje imyaka mikuru birumvikana ariko bateguwe bahugurwa baza kubihugurirwa noneho kugira ngo bajye gutanga ubwo bumenyi uretse abakiriye amahugurwa inda y'igihe gito guhera ku minsi 3 kugeza kuri 5 niyo yibanze byibuze abanza guhabwa kugira ngo abanze menye zandagaciro z'umubyeyi ko kugiye kurera wa mwana cyangwa ugiye kwita ku mwana ubumenyi akwiye kumuha bw'ibanze za services umwana azakenera cyangwa ibyo bikorwa byose azakenera gukorerwa igihe ari kwitabwaho noneho muri ya minsi 5 ibyo n'ubumenyi bw'ibanze duha umubyeyi utaragize ubushobozi bwo kwiga amashuri menshi noneho babandi bageze amahirwe yo kwiga bageze mu ishuri bakareka icyiciro cya primaire bakagera mu mashuri ya secondaire noneho icyo gihe nabo tubongera andi mahugurwa kugira ngo nabo bategurwe neza nyuma y'ibyo leta nayo ishyiraho imfashanyigisho itegura imfashanyigisho kugira ngo noneho n'abandi bakora muri gahunda y'imburizamikurire bazagire ibikoresho bifashisha niba ari ibitabo niba ari ibikinisho ndetse hagiyeho n'umurongo mugari mu ndimi z'amahanga twita standard nuba ngo imirongo migari igenga serivisi mbonezamikurire y'abana bato mu Rwanda kugira ngo umuntu wese wakora wajya muri ibyo bikorwa cyangwa se wajya muri iyo sekita agenda afite umurongo w'ibyo yakora n'ibyo azakenera n'ibyo akwiye kuba yujuje ngira ngo ari ikintu cya mbere gikorwa nayo mahugurwa ikintu gutegura izo mfashanyigisho ndetse no gukomeza no kugenda tuba hafi iyo mirongo migari birumvikana n'imigari ariko ngira ngo mushobora kuyivuga mu buryo buvunaguye cyangwa se mu magambo make ni iyihe kugira ngo n'umubyeyi waba adukurikiye ashobora kuba yumva yaba umukorerabushake nawe amenye ibyo kwitaho cyangwa se n'uburyo yakwita ku mwana we ari mu rugo urakoze cyane ngira ngo ku bijyanye n'uwa murezi mu mvugo ya rusange kijyanye na wa murezi tugomba kureba imyifatire ye imico asanganywe ubunararibonye yari asanzwe mukorera uko ababyeyi bandi muri karitsiye cyangwa se naho mu mudugudu no mu isibo basanzwe bamuzi ibyo ni bijyanye n'imico n'imyifatire noneho akajya kureba noneho ubwo ni bwa bumenyi nyuma yo kureba noneho wa murezi tureba naho azakorera ku bijyanye na za nyubako ku bijyanye na bya bikorwa remezo bihari ese koko byo byujuje ibisabwa kugira ngo wa mwana nahajya ataba yahangikira kandi kwifuza ko yahagirira umutekano uhagije nuba ngo nukureba niba ese koko niba ari mu rugo rw'umuntu hari imbuga abana bazakiniraho ese iyo mbuga iratekanye ese ntabwo umwana cyangwa se ntabyo biri hafi yabyo bishobora gutuma umwana yagira gute yagwamo cyangwa se yakomereka tukareba ese urebye naho iri tukareba n'inzira zihaca n'ibinyabiziga bihanyura ibyo biramuha wa mutekano ese harazitiye cyangwa harakinze cyangwa se hari kurutire mu ndimi wenda z'amahanga ku buryo umutekano wa mwana witabwaho twajya kureba nabona n'ibindi bipimo
tureba none ese ko hari ubwiherero ku ruhande rw'inyubako ubwiherero bumeze bute no ubwiherero butanga umutekano ubufite isuku butanga ubuzima kandi no guburinda wa mwana ku buryo nibagiye kwiherera atagwamo cyangwa se gusanga yakora n'izindi ndwara tukajya none ukora none ho nabya bikoresha ibizakenerwa byose kugira ngo wa mwana akangure ubwonko yigishwe niba ari bitabo byo gusoma bigomba kuba bihe kandi bijyanye n'ikigero cy'imyaka ye ukareba ifashanyigisho koko zikwiriye na wa wundi uzikoresha niba ari wa mubyeyi wize amashuri aringaniye niba ari wa mubyeyi wagize amahirwe akiga amashuri wenda yisumbuye niba ari n'uwize amashuri ndetse na kaminuza ku buryo nubwo ureba ngo ese ifashanyigisho zose koko zigiye zijyanye n'ibyiciro by'abazikoresha ku buryo zumvikana kandi zatanga umusaruro none tukagira tureba noneho na bya bikorwa remezo igikoni kirahari ese koko ifunguro ry'umunsi karandire y'umunsi ifunguro rya buri munsi rirateguwe rirahari nuwaza yasanga koko kugira ngo areke kwa mwana koko icyahafatira ifunguro afatariza mufasha gukura cyangwa se koko no gupfa kumuha gusa kugira ngo wende haza igifu ibyo byose no byende ari mirongo igenda ifasha abantu gusobanukirwa ibikwiye kuba byitabwaho n'ibikwiye kuba byirindwa murakoze yego birumvikana hari ingombonezamikurire ziri muri bya bigo mwavuze hari zikitege rezo hari zo ku rwego rw'umudugudu ko nizo zishyirwa mu ngo kuba urugo mboneze mikorere rwashyirwa mu rugo rw'umuntu ese abari umubyeyi umwe uhoraho wakira abo bana ese barasimburana ese nka UNICEF mwabikomeje muti n'ubundi ku ikubitiro twatangiranye na leta birumvikana ku rwo rugendo rwose muherekeza leta no kugenzura niba koko bikorwa neza turebe kuri uru rugo mboneza mikurire ko rwashyizwe mu rugo rw'umuturage n'ubundi ibyo byose akomojeho yego n'ubundi abantu bose bafite ubwo bwiherero igikoni kirahari ibyo byose birahari ko n'ubuhe buryo bushyirwaho bwo kubigenzura kugira ngo mwizere yuko wa mutekano hari yasuku ihari ese buri munsi hari umuntu ujyayo kugira ngo arebe uko byifashe bigenda gute tunamenya ese ahubwo abo bana bajyayo buri munsi kugira ngo bakurikiranwe ye murakoze ku birebana n'ingo mbonezamikurire zikorera mu muryango ndagira ngo munyemerere wenda nzihuze na zango z'icyitegererezo Emmanuel yigeze kuvugaho mu by'ukuri mu ntangiriro iyi gahunda y'imbonezamikurire itangira ikibazo cyari gihari cyari cyo kwibaza ngo ese iyi gahunda abantu bose barayumva turavuga ibyo guha umwana serivisi zikomatanyije zuzuye abantu barumva icyo bivuze twakuriye muri sosiyete rimwe na rimwe buri wese yarebaga inshingano ze niba nkora muri serivisi z'ubuzima nkumva umwana nyine mufata nk'umuntu waje kwa muganga arwaye ngomba kuvura agataha sinkeneye kumenya ngo ese ndimo ndavura umwana wariye ese ndimo ndavura umwana utaha mu muryango ufite isuku ariko imyumvire y'iyi gahunda y'imbonezamikurire ni ukureba umwana muri izo nguni zose dutangira rero iyi gahunda habaho ikintu cyo kwibaza ngo ese izo serivisi turi kuvuga umwana akeneye zose ni hehe yazibonera nibwo haje cya gitekerezo cyo gushyiraho ingo z'icyitegererezo rukaba ari urugo rumwe mu karere ariko rufite inshingano yo gutanga serivisi ku bana ariko no gufasha abandi bantu mu nkengero kumenya izo serivisi umwana akeneye navuga ngo hari ahantu ho kuza kwigira niba ruri mu murenge runaka tukaba tuzi ngo imirenge yindi iri muri ako karere izagiza kureba uburyo izo serivisi umwana akeneye zitangwa ariko dusanga za ngo z'icyitegererezo ntizishobora kwakira abana bose kandi ntabwo twifuza ko hari umwana usubira inyuma usigara inyuma ntabwo twifuza ko hari umwana ucikanwa niho rero icyo gitekerezo cyo kugira ingo mbonezamikurire zikorera mu muryango cyaje tukavuga tuti hano hari urugo rw'icyitegererezo ariko mu nkengero ababyeyi nabo bashobora kwisuganya bakajya begeranyiriza abana babo mu muryango umwe bahisemo bakajya kwiga hahandi kuri rwa rugo rw'icyitegererezo bakiga serivisi zose umwana akeneye n'uburyo azihabwa
azihabwa n'abarezi ya mugenzi wanjye yavuzeho bahuguwe nawe akagenda akajya kuzikorera muri rwa rugo rukorera mu muryango. Ababyeyi imiryango nk'icumi n'itanu yegeranye bakavuga bati reka abana bacu tuzabahurize kwa kanaka. Niwe ufite urugo rwisanzuye, niwe ufite imbuga yagutse, abana bashobora kubona aho bakinira, n'umubyeyi uri kubafasha uwo munsi bikamworohera kugira ngo abashe kubakurikirana neza, ndetse na za serivisi twavugaga zose, yasuku twavugaga, urwo rugo rubera rurimo isuku, urwo rugo rubera rurimo ibyangombwa, ababyeyi bashobora gukoresha bategura indyo yuzuye y'umwana akeneye, urwo rugo rubera rurimo ibikinisho, ababyeyi bari bukoreshe bafasha abana gukangura ubwonko bwabo, urwo rugo mbese rukaba ari nk'ishusho ya rwa rugo rw'icyitegererezo twavuze. Ubwo urwo rugo ruri ku mudugudu, mwari muvuze muti ababyeyi nibo bahitamo bati aha hari iby'ingenzi bikenewe kugira ngo abana bakurikiranwe neza. Ese ni wa nyirurugo ni ukomeza kwita ku bana, ese icyo gihe ntibizamuzitira nawe noneho no kujya mu yindi mirimo kongera ngo byanabaye mu rwego rwo gufasha wa mubyeyi kugira ngo ajye mu kandi kazi atekanye? Ese niba abana bahurira ku mu rugo rumwe buri gihe, wa wundi we ntazaba ziti ese hari ikintu agenerwa biba bimeze gute? Ntabwo mu by'ukuri bimuzitira, ahubwo ni uburyo bwo kwishyira hamwe. Abishyize hamwe nta kibananira. Navuga ngo urwo rugo abana bahuriramo, ababyeyi bose bafite abana bahuriraho ngaho barahugurwa kugira ngo bajye banasimburana kuza kwita ku bana, bagahugurwa kuri bwa buryo bunyuranye bwo guha abana serivisi zuzuye, uburyo bwo gukangura ubwonko bw'umwana, bagahugurwa ku buryo bwo gufasha umwana gukura mu mbamutima, uburyo bwo kubana n'abandi, gukura mu gihagararo birumvikana, kumumenyera indyo nziza. Ibyo byose ababyeyi baba babihuguweho ku buryo uri bufasha abana uwo munsi wese aba afite ubumenyi bw'ibanze buhagije bwo gufasha abana. Hanyuma wavuga gute se ntabwo bituma wa mubyeyi wakiriye abana mu rugo rwe nawe bimubangamira ntabashe kujya mu zindi nshingano ze? Navuga ko ari ababyeyi baba baturanye, basanzwe baziranye, bamenyeranye, basangira. Ni ukuvuga ngo igihe umubyeyi umwe ari kwita ku bana muri urwo rugo, abandi baba bagiye mu nshingano zabo zo guteza imbere ingo zabo, ndetse na wa mubyeyi watanze urugo rwe kugira ngo rwifashishwe nawe ntibimubuza kujya mu nshingano ze, kuko aba azi ko ari umwana we, ari abandi bana bahuriraho ngaho bose basigaranye n'undi mubyeyi kandi ufite ubushobozi bwo kubitaho ku buryo butekanye. Yego, ndabona umunyampeta yifuza kubungana ko muhite munakomoza mutubwira ese aba babyeyi babishyize hamwe hari ubundi buryo bafashwa wenda nko kubunganira kugira ngo babone iby'ingenzi koko bituma abana babo barushaho kugira ubuzima bwiza n'uburere bwiza? Urakoze Jeannette. Ngira ngo rero nunganiye Pierre ibyo avuze, nibyo barabyeyi barasimburana, ndetse mu byo tubatoza ko bumva ko ari inshingano za buri wese zo kurera. Nta urerera undi ahubwo buri wese afite inshingano yo kugira ngo arere uwo mwana we kandi byose bigende neza. Ariko nka Leta wenda ubwunganizi dukora ntabwo dutanga igihembo wenda kubera ko ngo baje kurera reka tubahe umushahara cyangwa se tubahe igihembo, ahubwo bo tubigisha kwishakamo ibisubizo, tubatoza kwishakamo ibisubizo. Aho bo ubwabo muri uko gusimburana hari n'igihe bo bashobora gushyiraho gahunda yo kugira ngo reka twe duhembe abantu babiri bahoraho, kubera ko hari abo bitera ubushobozi bw'ahantu cyangwa se bw'abo babyeyi batwe gushyiraho babiri bahoraho bajye babikora, tubashakire agahimbazamusyi cyangwa se igihembo, bakagena igihembo n'umushahara bitewe n'ubushobozi bafite. Leta twe icyo dukora cyakora kugira ngo twunganire bwa buzima bwiza, ya mihoro myiza y'umwana, Leta itanga amata, ni gahunda zishyirwaho kugira ngo bunganire wa mubyeyi, kuko ubundi ababyeyi bagomba guteranya rya funguro, ibiribwa byose, inkwi zo kubiteka, amazi yo kubiteka n'abo babiteka. Ariko turabona ko na Leta reka dushyire ubwunganizi, dutanga amata kugira ngo muri izi ngo zose ndetse naho bishoboka zaba ari izitegererezo, zaba ari izazo mu muryango, zari zaziciriritse, zari zikora ku mashuri, hose ahantu hose ari umwana
utereje imyaka 6 leta y'urwa rufite ishingano zo kugira ngo yunganire gahunda y'imirire ndetse hari n'igihe dutanga igikoma iyo ubushobozi bwagiye buboneka ifu ngira ngo y'igikoma cyangwa se nayo mata ubundi bwunganizi bujya butangwa dukora ubuvugizi hamwe na nibigo bitandukanye se n'inzego za leta ubu kugira ngo tureko twakunganira abara ababyeyi hari je dukora uvugizi muri Meneduc ministeri y'uburezi ikaba yatanga umushahara cyangwa se igihembo kuri bari abari mu ngo ziciriritse twitaza amashuri hari je nano dukora uvugizi kubafatanya ibikorwa ba leta hari ubushobozi bakagenda babunganira yakagahimbaza musi naho birakorwa ariko aho bidashobotse tubwira ababyeyi ngo nibishake ibisubizo kandi birakorwa imibereho myiza y'umwana ikagenda yitabwaho ariko nizo nzira tubicishamo wenda mbere yuko sinamenye yadusobanura neza uburyo kuri za ngo mboneza mikurire bakurikirana abana yifashishije n'uburezi batanga umuntu yakwibaza hari igihe ujya nko mu rugo mboneza mikurire ukahasanga abana bari nko guhera ku myaka 3 ugasanga n'ubundi birasa na ya mashuri y'incuke mubona hatarimo imboga kubera ko niba ari ukuvuga ngo wenda ni ukugira ngo abana bafashwe gukangura ubwonko bagire gute noneho bazajya ahubwo mu mashuri y'incuke bamaze kugira urwego bageraho ariko wajya muri izi ngo mbonezamikurire ugasanga n'ubundi n'abana b'incuke gusa bahari ni gake cyane wenda iz'icyitegererezo zo usanga bose bahari ariko akenshi mu zindi ngo mbonezamikurire usanga harimo abana kuva ku myaka 3 bigaragare ko baje kwiga n'ubundi urakoze cyane ngira ngo ubundi gahunda ya leta icyitegererezo cyase ikerekezo dufite nuko ubundi bari abana bose bagombye guhabwa serivisi zisa kandi zose nziza ariko kubwo ubushobozi nanone igihugu kiba gifite ntago bita bikorerwa umunsi umwe niyo mpamvu uzabona abo bana bo mu kigero kimwe ko kuyo myaka 3 kugeza kuri 6 bose bari muri zango zitandukanye ubundi gahunda yari ko abana bose bagombye kubajya muri ziryango z'icyitegererezo nziza ayo mashuri afite ibyangombwa afite abarezi babo byigiye niko byakagombye ariko kubera ubushobozi bwari buke butaraboneka ngo ibyo bishoboke niho twashatse ikindi gisubizo mu kwanga ko hari umwana wasigara inyuma kuko wasangaga abana birirwa bazerera abahohoterwa abafatwa nabi abagire mbega bahura n'ibibazo byinshi bitandukanye kubera ko ntaho bari kubarizwa ababyeyi bigire mu mirimo yabo abana basigaye baraho ntakirera noneho niho bavuze ati rero niba tutarabona na bwa buryo za nyubako babarezi bajya mu mashuri y'incuke koko reka dufate ubundi buryo bwashoboka ariko noneho abarezi batabyigiye noneho bahabwa amahugurwa bo bahugurwe urubuka na mahugurwa y'igihe gito ntahagara mahugurwa wenda menshi ariko tugera twongera twa refresher training cyangwa se twongera kuba aho twabonye bafite ikibazo n'imbogamizi twongera kunoza ubumenyi bwabo n'imyumvire yabo ariko burya ni ikibazo cyabaye cy'ubushobozi buke gahunda yari iriho nuko bari abana bose bagira gute bahabwa serivisi nziza niyo mpamvu icyo gihe rero hariya naho twashyira izo mbaraga zo kuvuga ngo buriya mwana uri hariya buriya bose baba bamaze guca muri gahunda y'iki y'ishuri y'uburezi bw'incuke cyangwa se ubwibanze baba kuko niho ava hariya ya myaka 6 yuzuye ahita atangira ishuri rya mu wa mbere wa mashuri abanza bivuga rero ngo icyo turi gushaka kunoza ni ukugira ngo duhuze izo serivisi zose zigende zinoze twari umurizo zo programu ari zitangirwa muri ministeri y'uburezi mu burezi bw'abana b'incuke n'izitangwa hariya mwari ya marero atandukanye ni gute zihuzwa ni gute zisa ni gute icyo kinyuranyo kivamo ngira ngo ni gahunda rero igihugu gifite kugira ngo byose binozwe ngira ngo twe yego sinzi nimba hari nagera nshaka kubanza kubaza Hassan ukurikije ukuntu babivuga ni ibintu byiza pe ni bitagatifu kandi ni ibintu bikwiye gushimwa no gukorwa ariko se nkaho birebera ku ruhande nabyigisha unakoresha iyo stage unakurikirana nta mbogamizi zirimo murakoze cyane nkuko babivuze iyi kintu kigitangira kijyana n'ubushobozi nkeka ko ari nabyo yagerageje gusobanura yabisobanuye neza ko hari intambwe igenda iterwa ariko hari intumbero nyayo tugambiriye twese kugeraho rero muri bimwe twakoze nka kaminuza yacu no kugira ngo noneho zambaraga bafite dufashe no gushaka ibisubizo kuburyo kino noneho ari wa muntu wabyize ashora kugenda gahugura nabo bari bakinyuma byibura bikabitanga mu buryo busobanutse cyangwa se mu kimwe akaba ari nawe uzatanga iyo service muri ba bantu nkumva ko rero noneho hamwe n'igihe nuko n'amahugurwa bazagenda bayongera bizakunda ikindi kimwe cya kabiri
nkuko babivuze neza kubakira ubushobozi kuzamura imyumvire y'ababyeyi ku buryo bwo bwabo bibonamo ubushobozi nkeka ko ari cyo kintu cy'ingenzi gikunda kugaragara kandi gifite umumaro hari nk'aho bakorana na VUP bakaba bari abo bari muri VUP bakikuramo abafasha hari ababishinzwe mu ntuze mu mirenge bashinzwe uburezi bw'abantu b'inshuke n'amarerero bashinzwe kugenda bahugura abo ngabo twebwe tugira imigisha yuko ariho tugenda dutanga noneho kuko babyize bakagira igihe cyo kubana nabo noneho ku buryo naba abandi bari mu ngombo neza mikurire bari ku kigero cyo hasi benda badafite ubufasha bukomeye ariko baraza wa mwana uri aho ngaho araza kubabona serivisi ihagije reka twakire mugenzi wacu Jean Paul turatsinze ari imasoro ngira ngo yagiye ashakisha ahari ngomboneza mikuru cyangwa se aganira na bamwe mu babyeyi tumwakire Jean Paul turatsinze waramutse neza waramutse neza Jeannette yego tuguhaye ikaze unatubwira abo muri kumwe uganire nabo utubwire uko bimeze ibyo bakora Jeannette ubu ngubu ndi masoro mu gice cyahariwe inganda kuri rumwe mu nganda zikora imyenda aho usanga umubare munini ari ababyeyi aba babyeyi akenshi twagiye tuganira bakatubwira uburyo mbere bazaga mu kazi bagasiga abana babo mu rugo ariko bakaba bahangayitse bavuga ngo ese umwana wanjye ntashobora guhohoterwa umwana wanjye ntashobora kwicwa n'inzara akaba ari nayo ntandaro ya cya kibazo cy'imirire mibi tujya tubona n'igwingira mu bana kubera aba babyeyi bazindukiye mu kazi bakibagirwa ko hari abana bagomba kwitabwaho rimwe na rimwe bakabasigira abakozi ugasanga ni ikibazo gikomeye ariko nyuma yuko n'ubuyobozi bw'izi nganda bugiye bubona koko ari ikibazo aba babyeyi badatanga umusaruro kubera gukora bahangayitse aha niho bafashe icyemezo cyo kuvuga ngo reka bashyireho irerero ryo kugira ngo umubyeyi niba ari gukora akazi k'ubudozi hano mu ruganda ariko abone naho asiga umwana we rero ndagira ngo mpere kuri Furaha Claudine ufite umwana hano muri irirero ndagira ngo mwigire hano mutuganirize mutubwire ese mubona mutugeranyirize mbere n'ubu ngubu icyo mubona nk'umusaruro w'irerero rya hano muri uruganda rw'abikorera ni Furaha Claudine reka abanze atuganirize atubwire uko bimeze yego murakoze reka ngufatire mikoro yego murakoze amazina yanjye uko mwabivuze ni Furaha Claudine nukuri ndi umubyeyi ukorera hano mu ruganda rwa CND nkuko mubivuze hano barebye ku kibazo twajyaga duhura nacyo cy'imbogamizi ku bana kubasiga mu rugo byatumaga tuza tudashyize umutima hamwe kuko twahuraga n'imbogamizi z'uko abana bafatwa nabi igihe turi mu kazi tukumva ntabwo tugakoze turi proud yako tukagira ikibazo tugakora akazi tudagakoze neza ariko nyuma yuko ubuyobozi bwacu bwadutekerejeho bukadushyirira irerero hano ku kazi byaratworoheye bituma abana bacu bagira imikurire myiza bagira uburere bwiza abana bacu bameze neza bafashwe neza baraniga bahakura n'ubumenyi butandukanye nta gwingira bafite bameze neza kandi n'akazi tukagakora neza umwana wawe afite igihe kingana gite umwana wanjye bamufasha ari uruhinja afite amezi arindwi ariko ubu ngubu afite umwaka n'amezi umunani ni umusore ameze neza nta kibazo urakoze cyane Furaha ndagira ngo tuganirize na Claudine Mujawamari ndagira ngo mwegere hano namwe mutubwire umwana wawe afite igihe kingana gite ese hano muri irerero ahabwa izihe serivisi murakoze nitwa Mujawamari Beata nkuko mbivuze umwana wanjye afite imyaka itatu aha ngaha rero umwana ahabwa serivisi nziza umwana wanjye ubu ngubu bamutoya ari wa mwana utinya abantu arira ariko bamuhaye uburere bwiza asigaye akunda abantu kandi ariga ubu bamushyize mu cyiciro cy'abana biga ariga kandi nkabona bigenda neza rero mbere ntari namuzana ubuyobozi bw'uruganda butari bwadufasha nabaga mpangayitse cyane kubera ko hari igihe namusigaga nkamusigira umukobwa umurera
umukozi namara kumusigira nataha ngasanga umwana yamukingiranye yigendeye umwana gasigararira nukuri turashimira ubuyobozi bwacu turashimira uruganda cyane byimazeho ku gitekerezo bagize n'ubumuntu n'urukundo batugiriye kugira ngo tubashe kwitabwaho nk'abakozi abana bacu rero bameze neza cyane abana bacu ubu ngubu ni ukuvuga ngo ibyo bagomba guhabwa nk'abana ntabwo tugisabwa imbuto zo guha abana ntabwo tugisabwa amata yo guha abana bwa hari n'abarezi babigisha babimenyereye babyigiye hari ababyigiye babigisha hari ababyigiye babigiye kurera abana ibyo ngibyo rero bituma abana bacu bari ku kigero cyiza none se hari cyo musabwa kugira ngo aba bana banyu koko bajye muri aya marero cyangwa bufatwa nk'abakozi gusa oya nta kintu na kimwe dusabwa twebwe icyo dusabwa ni ukuzana umwana tukamubashyikiriza twamara kumubashyikiriza ibindi byose ni ubuntu ni kampani yacu ibikora Jeannette ndagira ngo hari umundi mubyeyi nawe nari nateguye ndagira ngo ariwe nsorezaho kugira ngo yenda izindi serivisi zose ngende nzibaza umuyobozi ushinzwe abakozi muri uruganda babaze ese serivisi baha abana ni izihe ese hari amafunguro babaha ayo avahe mubyeyi ndagira ngo mbaze ngusorezeho utubwire amazina ndagira ngo muhagarara aha ngaha utubwire amazina yawe none utubwire umwana wawe ari mu kihe kigero ese mbere byari bimeze bite iwawe noneho n'ubu ngubu kubijyanye n'uburere umwana ahabwa urakoze nitwa Mukashema Joseline njyewe irerero nazanyemo mfite abana babiri b'impanga nabyaye abana babiri b'impanga nkora rwa CNDB naje nabyaye ntafite uwo nsigira umwana abana nkabumbasaza be nataha nkabona ntibameze neza nkabona biragoye bigeraho numva n'akazi nshaka kukareka ngize amahirwe hahita haza irerero babamfatiye abana banjye babafashe bafite imyaka ibiri ubu ngubu bagiye kugira bafite imyaka ibiri n'amezi icyenda none se uravuga ngo n'akazi washoba ariko ndagira ngo nkubaze igihe batari bakagiye mu irerero bari babayeho bate ingaruka bahuranaga nazo bari babayeho nabi cyane nta muntu nabasigiraga nabasigiraga mu busaza wabo nkasanga abana ntabwo bameze neza nkasanga mbega nkumva nanjye agahinda karahishe ukuntu bameze ariko aho naboneye rero abana banjye barakuze bameze neza bararya bakaryama bakiga mbega biratandukanye nko batarabojya mu irerero byari bimeze dusoza ubwo ujya kubonsa ryari ese uhabwa umwanya wo kujya kubonsa byenda bite ubu ba narabacukije bavuye ku ibere ariko saa sita najyaga konsa abana urakoze cyane Jeannette urumva ababyeyi ko kanga ubuhamya bwiza cyane ku bijyanye n'umusaruro w'aya marerero ariko nagira ngo nganire n'umuyobozi ushinzwe abakozi muri iyi kampani y'abikorera mubaze serivisi baha aba bana ese hari amafaranga bakababyeyi babaje ahangaha turatsinze niba utwumva turatsinze uranyumva murakambara neza kubera mwamaze kukamanura mwamutse nitwa Evelyne Ryaza mbere nkaba ari njyewe ushinzwe abakozi hano muri CND Pink Mango abakozi bazana abana babo mu irerero nta kiguzi tubara kuri uyu munota byose biri en charge y'uruganda none serivisi bahabwa ni izihe amafunguro ava hehe ese abarimu kuba cyangwa se ababyeyi birirwa nabo bo babaha izihe serivisi bagira serivisi zisanzwe zirerero ni ukuvuga kwiburera abana iyo bahageze babita bafite abapurikuraho ku bijyanye n'isuku ku bijyanye n'uburere bafite amafunguro atatu cyangwa gute ibiryo bya saa sita ibiryo bya nimugoroba serivisi zijyana ku bakiri batoya bari aba babwiye baza bakiri amapampers ibyo byose biri kuri charge y'uruganda turatsinze niba utwumva duha abakozi bacu
noneho dubona ari uhe musaruro aba bakozi yego ndakuva Jeanette nifuzaga ko umubaza kubera ko leta inashishikariza nyine abikorera kuba bashyiraho izi ngomboneza mikurire ngira ngo wenda dufatiye nk'urugero rw'inkuru ya Mutezu yagaragaje ku ruganda rw'icyerwa Rutsiro bashyizeho irerero ariko binafasha aba babyeyi kongera umusaruro kongera ibiro by'icyayi basoromaga biva muri 15 17 bijya hejuru 30 ku munsi ese muri urwo ruganda rwo babona kuva bashyiraho irerero hari umusaruro babona wiyongereye ku buryo byanashishikariza n'ibindi bigo kuba byashyiraho amarerero ya nibyo naringiye kumubaza ndajya ngo nkubaze ku kijyanye n'umusaruro iyo mugereranyije mbere mutarashyiraho irerero mwatubwiye ko rimaze hafi umwaka niba ntibeshye mbere umwaka urenga niba mutarashyiraho irerero ku kijyanye n'umusaruro aba bakozi banyu basigaye batanga ni ukudoda imyenda ese dushyire mu bijyanye n'imibare tumenye ese mbere badodaga imyenda inganite ubu ngubu badoda imyenda inganite nyuma yuko abana babo babashyize hano mu irerero ntago uwo musaruro twawubara mu mubare w'imyenda ahubwo twawubara cyane muri tendensi uko baza mu kazi uko bazira igihe uko badataha saa sita kuko babahamagaye bababwira ko umukozi ataye umwana uko akora nawe adahangayitse avuga ati umwana wanjye ahantu ari mu mutekano bamwitayeho arimo kwiga niyo nyungu umuntu yavuga ariko ntago yayibara mu mubare w'imyenda ntago yego reka noneho tubare mwari muvuze ngo mu mubare w'abitabira hashoboraga gusiba abangana gute bagiye kwita ku bana babo ese ubu ngubu ho byaragabanutse ku kihe kigero byaragabanutse hafi 100% mama dufite ntago basiba mu kazi nta nubwo basibisha abana kuko n'umwana buriya yo yasibye nawe mu bijyanye n'ibyo yiga no gukurikirana hamwe n'abandi bana ntago bagisiba kuko ntibarwaragurika kubera ko baba bafite uburere imirire myiza ku bijyanye no gusiba ntago tukigira icyo kibazo na gito ku babama bose cyangwa abapapa bafitemo abana mu irerero murakoze cyane Jeanette icyo nakubwira nuko n'ubundi mu minsi yashize narazengurutse hirya no hino nagiye mbona amarerero ya imirimo y'amaboko izwi nka VUP nge ndeba hari abantu birwa mu miceri babandi batangira mu gitondo ariko ukabona abana babo bafite aho birirwa yaba mu rugo rw'umuturage baba bahisemo uwo mutagasigara bitaho kandi akandikirwa uwo mubyizi uretse yenda ku kijyanye vamo mu kufata neza abana mu bijyanye n'imirire myigwingira aba babyeyi nabo bahigishirizwa ibintu bitandukanye birimo kubafasha kumenya gutegura indyo yuzuye kugira isini nanone babandi baba batwite akenshi baragenda bakigishwa uburyo bwo kujya gupimisha inda bakanabashishikariza kugenda bakajya gufata bya binini by'ubutare bituma umwana avuka ameze neza ku buryo ubona ko ku kijyanye n'amarerero akenshi usanga yaratanze umusaruro yenda nk'imbogamizi zimwe twagiye tubona nuko hamwe hari ababyeyi bashyiraho bwa bumenyi bwo kuba bakita ku bana cyangwa se badafite bwa bumenyi bwo kuba babafasha no kumwe nabo bakajya bavuga ngo natwe dukeneye akantu baduha nka leta kuko ababyeyi usanga amafaranga cyangwa se inkunga batanga rimwe na rimwe hari abayitanga kubera ubushobozi buke bwabo ugasanga ntago bayitanze uko bikwiye bikagenda bica intege babandi basigarana abana ariko ikijyanye n'umusaruro w'amarerero ubona koko atanga umusaruro hirya no hino mu gihugu urakoze turatsinze ngira ngo nubwo umukozi w'uruganda atavuze umubare nyawo ariko niba avuze ati ntabagisiba birumvikana ko n'umusaruro wiyongereye ubwo wenda ikindi gihe bazaba bafite imibare ibigaragaza reka tugushimire cyane turatsinze arakoze mugenzi wacu yego cyubero twerekeza ihuye reka twerekeze igisagara n'indora tugiye kwerekeza indora aho hari ikigomboreza mikurire nacyo kiri indora aho turi kumwe na mugenzi wacu Consolate Kamagaju waramutse neza Consolate mwaramutse neza Bonaventure ndabona wageze mu kigomboreza mikurire rwose uri kumwe n'abana ishusho imeze itaho ngaho
nkuko bivuze turi mu murenge wa Ndora hari mu mudugudu wa Nyabitare ni mu mudugudu ufite amarerero atatu turi muri rerero bita irya mbere rya Nyabitare birumvikana aho barerera abana 18 aba bana nubwo turi mu biruhuko ibi bigomboneza mikurire byo nkuko mwabibonye n'ahandi bo bakomeza bakora kugira ngo bafashe babana gukangura ubwonko bafashe babana gukomeza gukurikirana amasomo yabo kubatoza ndetse bakomeze bahure nkuko bari basanzwe bakora bobo nta bantu bwafashe biruhuko binini aha rero mu karere ka Gisagara bafite ingo mboneza mikurire 2,270 hakaba n'izindi ngo ziri zimwe bashira ahantu hegereye abantu benshi zigera kuri 31 ndetse no ku bigo by'amashuri bakagira amarorero 79 aha rero turi mu kigo mu ngo mboneza mukurire ya Nyabitare nkuko narimaze kubabwira aho barerera abana 18 none uburezi bari kubaha uburyo babafasha ababafasha barabisobanukiwe nta mbogamizi bafite bihagaze bite aha mu karere ka Gisagara ni hamwe amarerero bajya baho yafataho abandi bajya baza no kuhigira bakaba bagakora urugendo shuri bivuga ngo aba barezi baba baratojwe bihagije ndi kumwe na uwamurera Christine uhagarariye iri rerero rya hano Nyabitare reka atubwire icyo atoza aba bana icyo bifasha aba bana ese njye naho nibaza nta nubwo ari kubavuna nimba baragiye mu biruhuko abandi bagakomeza baza cyangwa se ni ukubafasha nyine nabyo birabaruhura nk'abana murakoze cyane nitwa uwamurera Christine nkaba ntuye mu karere ka Gisagara umurenge wa Ndora umudugudu wa Nyabitare ndi umwarimu utoza amarerero kandi nkaba mfite irerero iwanje irerero rero kugira ngo rigere iwanje ni ukuvuga ngo si ba bana bari mu kiruhuko ni ba bana mbere na mbere hose ubwo nyakubahwa Perezida wa Repubulika yasangaga hari abana basangaga bafite ubugwingiri muri make rero amarerero yahise atangira nanjye nihutira gutoza abana irerero iwanjye nuko abana baraza baje nukuri bangana ndabakunda kandi n'abaturage barankunda nuko barantora hanyuma dukora komite y'ababyeyi hanyuma nuko irerero ritangira iwanjye gutyo mfite abana 18 hanyuma Kristi aha urumva ko nawe uyu munsi aratoza abana ese wabatoje wewe waratojwe umenye ibyo ubahuguramo umenye uko ubafasha kugira ngo noneho bashobore kuba bagira icyo bunguka muri irerero ryawe hari amahugurwa wigeze ubona murakoze cyane nanjye naratojwe kuko nabonye amahugurwa bajya gutora abahagararira amarerero cyangwa abigisha abana mu marerero abayobozi baraduhamagaye bamaze kudutora bajya kuduhugura ibyo twigisha nibyo tuzi mu rugero dufite ibikoresho icya mbere dufite amakayi ahamagarirwamo abana dufite amakayi dushyiramo amasomo y'abana turategura dufite imfashanyigisho dufite amakayi duteguriramo amasomo icyo nicyo cyangombwa kuko nta mwarimu utarahuguwe ibyo ngibyo wabishobora murakoze Christine yatubwira ngo afite imfashanyigisho gato Bonaventure twari kwibaza izo mfashanyigisho zigizwe n'iki n'ibiki bakoresha murakoze cyane imfashanyigisho dukoresha akenshi n'imfashanyigisho dusanga iwacu iwacu ni ukuvuga ngo abana niba umwana agiye kuvuga izina rye ushobora kumuha agapira akavuga izina rye akagahereza undi ubwo dufite ibyo tubangamo amakaratasi ibyo byose bigenda bipfa ubusa ibikinisho ni ukuvuga ngo dushobora guheka abana dukoresheje imyenda cyangwa biri imyenda yashaje ariko twayimeshe dushobora gukoresha imigozi ni ukuvuga ngo iriya y'insina ibyo byose nibyo dusanga iwacu ni ukuvuga ngo mu myandikire ntabwo abana bo mu irerero kenshi bakunze kwandika ahubwo tubatoza umuco kubera ko abana kenshi twasanze ari ba bana iyo birirwaga mu rugo iwabo usanga bafatwa ku ngufu cyangwa ugasanga abana bandagaye cyangwa bakamenya ko bagahaguruka bakora ibiyobyabwenge babinywa ugasanga ni abana batangiye kuzana imico mibi ariko iyo bahuriye mu irerero
ababyeyi nta kibazo bagira ababyeyi barabyishimira kandi nanjye ndabyakira neza nuvuga ngo natanze irerero nanjye kandi nditanga ibikoresho byose n'ikibuze cyose nanjye ndagerageza murakoze konsolate wenda wenda uri buze kudutembereza muri irerero turebe nibyo bikoresho turebe n'ukuntu babitaho ariko mutubarize nimba nta mbogamizi kugeza kuri uno munota bafite nabo kugira nimba hari icyo bagomba gufashwa bagifashe kuko abarimo barakora akazi katoroshye yego Kristi birumvikana nkuko bari babivuze murakora kandi muritanga nshimye ko nibyo mukoresha mu byishakamo ibisubizo ni ibikaratasi byashize ni ibitambaro bwanyu zamfasha nyigisho mushingira ku bintu gakondo ariko noneho tuvuge ngo byose birera de nta mbogamizi nimwe mufite murakoze cyane ntabwo umuntu yahita ageraho ijana ku ijana ibindi ijana ku ijana imbogamizi dufite dusanga akenshi hari ababyeyi iyo tugiye nko no mu byerekeye kurya indyo yuzuye hari igihe dusanga abana bamwe hari ababyeyi badafite ubushobozi ubwo bigasaba ba babyeyi bamwe bakurikirana abana bakitanga ugasanga babitangiye ako kantu imbogamizi kuko umubyeyi umwe burya agira ipfunwa akavuga ati nanjye ubwo ntakigira ntafite icyo mpabana nanjye umwana wanjye ashobora no kumubuza kujya mu irerero ariko tubashishigariza ko bagomba gusanga abandi bana hanyuma iyo imbogamizi nubwo ihari ariko abayobozi bagerageza kwikemura batanga amata ariko ikibazo dufite hari amata ashira abana nabo ugasanga nabo bacitse intege dusaba turasaba ngo amata kenshi ajye aboneka ku marerero icyo kintu mukidukoreye cyaba ari cyiza murakoze cyane Bonaventure wumvise imbogamizi atubyiye ni ikibazo cyo kuvuga ngo wa mubyeyi afite ubushobozi buke biragenda bite yadashoboye gutanga ibyo bakoresha mu marerero by'umwihariko ibijyanye no kugaburira abana yego Konsolate reka wenda bagira icyo bakivugaho icyo ngicyo kuko ibyinshi twabonye byo ari ibintu byiza ariko kuri icyo cy'amata nanjye naracyumvise wenda baracyitubwiraho ariko wenda mukandi ushobora kukugarukaho kugira ngo uze kudutembereza twereke ibikoresho bakoresha twereke ukuntu abo bana baba bicaye twereke ukuntu baba bitaweho tumenye koko uwo mwana wasigiye uwo muntu aba yitaweho gute kurenza uko yakabaye ari mu rugo turagaruka mu kanya yego turagaruka mu kanya wari ubikomoje uti babanze basubize kuri iyi mbogamizi akomoje kuba hari igihe amata ashira bikaba byanaca intege ariko no ku babyeyi badafite ubushobozi buhagije akaba yagira ipfunwe bityo umwana we agasiba ikijyanye n'amata byaba biterwa n'iki kuba hari igihe ashira andi agatinda kugera ku marerero murakoze baje gushimira ikiganiro uburyo giteguye ndetse n'ariya makuru mwagiye mugenda mukura ahantu hatandukanye agaragaza neza ishusho ibikorwa ndetse n'aho bigeze ku mbogamizi z'amata nk'uko bivuze hari igihe koko ashira cyangwa se n'ingano yayo ntibihagije ugereranyije n'umubare w'abana babitabiriye amarerero cyangwa se bitabiriye ziriya ngomborezamikurire kuko bigenda bituruka ku mpamvu kenshi n'ebyiri iya mbere ni uko ari amata kugira ngo ajye ku turere ave ku rwego rw'igihugu amanuka agere mu turere agere kwa amarerero cyangwa se kuri ziriya ngomborezamikurire aba yamaze gusabwa n'akarere iyo asabwe n'akarere rero hari igihe baba basabye kuri kantine runaka cyangwa se ku ngano runaka nyuma y'ibyumweru bibiri hakaba hajemo abandi bana bashyashya bitabiriye amarerero kandi muri komande yatanzwe abo batari barabazwe kuri kantine akarere kasabye muri za requeste izo ni imbogamizi ko icyo gihe noneho ya kantine cyangwa se yangano yoherejweyo babandi usanga kuko ntibari bumuheze barayisaranganya cyangwa bayitange ishyire ku gihe gitari cyateganijwe indi mbogamizi yagiye ikunda kubaho nanone ni ubuke bw'amafaranga bije nawe ntabwo iragira ku rwego twifuza bije ijya kwari amata buri gihe tuba dukora ubuvugizi ku ngengo y'imari ngo buri mwaka kandi koko bigenda bikorwa buri mwaka bongeraho andi ariko ntabwo biragira ku rwego twifuza ariko no muri iyi minsi y'impeshyi wenda nk'iki mwafashe ikiganiro mu gihe cy'impeshyi n'umukamo wari wagabanutse kubera umukamo w'amata mu gihugu wari wagiye ugabanuka kubera izuba none icyo gihe n'uruganda rwaduhaga amata rugenda rugabanya kantite ibyo bizakemuka yego naho kubirebana n'icyo ngicyo cy'uko hari ababyeyi badafite ubushobozi buhagije ku buryo niba nta kintu yatanze yumva agize ipfunwe ngira ngo arakoze cyane wenda muri za mbogamizi hari izo mwabaje mugenzi wanjye yazivugaho ni hari inzo ababyeyi batugaragarije bari abarezi babana n'abana ariko natwe hari inzo tuzi kuko natwe turayakurikirana
ngira ngo mubaze mu kigarukaho kare mubaze tese ziriya zikurikiranwa nande n'inshingano ubundi haba ari umuyobozi w'akagari cyangwa se umuyobozi runaka uhera kuri mutwara sibo umuyobozi w'umudugudu w'akagari ziriya zego zo zibaze zegera abaturage zifite inshingano zo gusura ziriya ngomoreza mikoro kumenya ubuzima bwa buri munsi natwe ku rwego rw'igihugu turagenda tukareba ngo bihagaze bite niba nta bibazo bihari ubwo rero muri icyo cyabo babyeyi niyo bagamije dusanga natwe tuyizi imyumvire hari imyumvire uruhande rumwe hari n'ubushobozi buke ku bantu ku miryango itishobo cyangwa se ikennye ariko icyo dukora iyo mpamvu ni gahunda y'ubwunganizi y'amata yagiyeho ntabwo yapfuye kujyaho gusa nk'impanuka yagiyeho kuko babonaga bwa mbere twabanje gushishikariza ababyeyi kugira ngo bagire urwo ruhare bamwe barabikora ariko abandi bagaragazaho imbaraga zabo zigarukira ko bitashoboka noneho nibwo leta yavuze ati rero niba natwe ubwo bimeze gutyo reka dushyiremo gahunda y'amata ihoraho ariko buri mwaka agenda hongerwa iyo ngengo y'imari kuko abantu bagenda bazamuka mu mibare nyuma rero y'amata niho harebwa niba n'ifu haboneka ifu y'igikoma ngira ngo rero ntabwo ari uturere twose duhabwa iyo ngengo y'imari ariko n'uturere twashishikarijwe ko mu bushobozi wibonyemo mu ngengo cyangwa se mu misoro binjije bemerewe ko bakuraho bagafasha abari abana ariko hari uturere 13 leta y'u Rwanda imaze imyaka 4 itangamo iyo fu y'igikoma ndetse n'ibiribwa yego reka mwabikomeje muti mwagiye mugera hirya no hino twanasuye umujyi wa Kigali mwabonye ko hari inzego z'abikorera zagezi ngaho izi ngo mboneza mikorere ko n'ibigo bya leta byatangiye kugenda bishyiraho nubwo bwose abakozi bafite abana cyane cyane abo abacyonsa bagenera rwa igihe cyo gutaha bakita kubana ariko hari ibigo byatekereje uburyo bashyiraho amarerero kugira ngo borohereze abo bakozi kimwe muri byo rero ni umujyi wa Kigali twarahasuye kugira ngo turebe uko bimeze umwe mu babyeyi uzana umwana wawe cyangwa se uharerera niba ariko twabyita arasa n'utanga ubuhamya bw'ikintu byamufashije murakoze birumvikana ko iyo umuntu asize umwana mu rugo akenshi ntabwo aba atekanye kubera ko aba atazi ukuntu umwana yiriwe ubwo rero iyo nabaga ndi ku kazi nabaga ntatekanye kubera ko nabaga namusize mu rugo ariko nyuma byarahindutse kuko hano muri ECD tubona umwanya wo kuba wazi ukareba umwana niba se yonka ukaba wazi ukamwonsa cyangwa se yaba yagize ikibazo arwaye n'ikindi kibazo yagira ukaba wabimenyera ku gihe bidategereje ko utakazi ukabona kujya kumureba ntabwo ahubwo bishobora gutuma ukomeza kuvuga umwana wanjye ari Afurika njye kumureba bikaba byatuma inshingano zawe nk'umukozi uzibagirwa cyangwa utazuzuza uko bikwiye murakoze bitewe n'uko tuba twizeye abantu badufitiye abana kandi twumva ari hafi nta mpungenge n'imwe tuba dufite tuba tuzi ko bari mu maboko meza ibyo rero bigatuma ukora utekanye bitandukanye no kuba wamusigira undi muntu utizeye kuko hano haba hari abakozi babyigiye bari professional ubwo rero nta mpungenge tuba dufite umuntu aba atuje bivuze ko ahubwo ushobora kuba n'umusaruro wenda watangaga ku kazi muri icyo gihe ufite uruhinja wariyongere cyane niba wenda narakoraga ntatekanye ubungubu nkaba nicara nkakora ntekanye birumvikana ko umusaruro wiyongeye ku rwego rushimishije biroroshye kuba ibigo bitangiza amarerero nk'aya ngaya ese iyo myumvire mubona wenda nk'iyo muganiriye n'abandi babyeyi wenda bakora mu bigo bitaragera kuri uru rwego babitekerezaho iki babibona ababyeyi tugenda tuganira nabo barabyifuza ndetse bakabifuza ko haba n'ubukangurambaga kugira ngo iki gitekerezo cyiza cyo gushyira ECD mu bigo by'akazi bitandukanye ndetse n'ahandi hari n'ababyeyi badakorera ibigo bya leta ariko wenda bacuruza mu masoko ugasanga bakuye abana mu mashuri kugira ngo bagende barere barumuna babo cyangwa se bari guhinga mu bishanga ntibafite aho bashyira abana ubwo rero cyaba ari igitekerezo cyiza ko ahantu henshi haba abamama kuko baravunika igihe utari kumwe n'umwana kandi utazi ko umwana ameze neza cyangwa se abanyeshuri bakava mu mashuri kubera ko ntawo gusigira umwana ubwo rero ababyeyi benshi barabyifuza bakifuza ko ahantu hose hahurira abantu benshi yaba mu bigo bya leta ibyigenga n'andi hatandukanye hahurira ababyeyi ko ayo marerero yajyaho kugira ngo bibafashe mu kazi kabo ka buri munsi murakoze
yagaragazaga rero inyungu yabibonyemo mu kanya muratubwira ubwitabire uko buhagaze ubwitabire bw'ibindi bigo mu kugenda bishyiraho amarerero ariko n'umusaruro bitanga gusa sinamenye n'ubundi irirerero ry'umujyi wa Kigali murikoramo najya ngo mutubwire umwihariko waryo cyangwa se n'iby'ingenzi bitangirwamo kugira ngo n'ibindi bigo bibe byakwigiraho murakoze cyane muri ririya rero ry'umujyi wa Kigali nuko mwari muvuze naho nshinzwe kureba imikorere yaryo ko dukorana n'umujyi wa Kigali biciye mu masezerano twagiranye na kaminuza y'iwacu twakira rero abana bafite guhera ku mezi 3 kugera ku myaka 3 umwambugiye rero icyakora tuzanira umwana mu gitondo twarangiza tukamwakira twamara kumwakira ashara gihe babanamuzana kubera ko aje mu kazi agisinziriye kigiye turanze tukamureka akabanza agasinzira n'ubundi yakanguka tubagenera ifunguro rya mu gitondo barangiza bagakina bakaba bafite imikino bari gukina n'abarimu babo noneho saa yine kongera bakabaha irindi funguro snacks noneho barangiza bamwe bakabanza bagakina gato bakajya kuryama abakuru bagatangira kugira ibijyanye n'ibyo biga bijyanye no imikino bakina igambire gukangura ubwonko bwabo ndetse no guteza imbere imbamutima zabo n'imibanire myiza n'abandi ndetse no kuba bakura mu buryo bujyanye no gukangura imikaya cyangwa se gutoza fine motor and gross motor skills nabyita ko ari urugero y'umwana atangira afata ikaramu n'ikiganza gutya ariko akaza kugeraho gato gafata gutya n'ikaramu muri ubu buryo kigiye tugenda tubatoza bitewe n'imikino tubaha noneho saa sita bagatangira gufata ifunguro ariko muri aho hagati umubyeyi ukoreramo hejuru ufite umwana ukiri muto akaba wenda amwonsa ashobora kuza akamwonsa cyangwa se by'umwihariko akaba yamukamiye amashereka tukaba turimo tuyama nta kibazo saa sita bakaza kubareba kenshi usanga iyo bageze mu gihe cyo kujya gufata ifunguro rya saa sita barahanyura bakaza bakareba abana bakasangira nabo bagakina nabo ubundi bagahita bongera bagasubira mu kazi icyo gihe naho bafata ifunguro ryuzuye nyuma yaho bagakina ari imikino tugira hanze irimo imbere noneho bakongera bakajya kuryama iyo bamaze kuryama rero baza kubyuka mu masaa 10 bakazongera bagafata irindi funguro riza mu gihe noneho tubategura bategereje ababyeyi ko baza gutaha bagataha uwo munsi babajyana ariko urumva ni ibintu byiza bikorwa ariko sindumva umubyeyi abasigiye umwana ahise yigendera uruhare rwanyu yaba ari aho ngaho mu mujyi wa Kigali cyangwa no kwigisha no muri kaminuza kubona byo bibaye mu nshingano kwigisha uwo mubyeyi nawe ko agomba kuzita ku mwana we no gutegura indyo yuzuye hato yamugeza nimugoroba mu rugo agatangira kumuha bya byo bituje ubuziranenge cyangwa na bya bindi byo gukangura ubwonko bikaba atabikora nawe ngo abigiremo uruhare mubikora mute nka kaminuza ndetse naho ngaho mukorera mu irerero yego murakoze cyane bagenzi banjye byize kubikomozaho kare ibiko bijyanye n'irerero ryuzuye cyangwa se ama ECD inshingano zifite harimo rero eshanu akenshi zisanga zijya ku mwana noneho hakaza n'indi imwe ireba cyane umubyeyi nk'uko babivuze wenda sinzi niba nabisubiramo mu gake icya mbere ni ukwita ku buzima bw'umwana babivuze icya kabiri ni ukwita ku mirire y'umwana icya kabiri ni ukwita kuri education y'umwana uburere bwe kumwigisha gukangura ubwonko bwe icya kane ni ukurinda umwana icya gatanu ni isuku n'isukura biri aho umwana bari cyangwa se niwo mwana ubwe noneho rero icya gatandatu ni uguhugura umubyeyi mu guhugura umubyeyi rero tugaragazamo uruhare rwe inshingano ze ese turigifate nk'urugero hari iwacu tugira mbere na mbere amaraporo dutanga tugira raporo y'umunsi muri raporo y'umunsi tugaragaza umwana yahageze iki gihe kiniki yari ameze gutya yari ibi ngibi yabashije kujya gukora kwiherera byoroshye bikomeye inshuro zingana gutya yari afite umuriro ntawe yagize yariye neza yakinnye neza yabashije kugira kwiga noneho aratashye aya masaha kuri urugo rupapuro rero umubyeyi nawe yageze mu rugo atubwira nimugoroba yari ameze gutya yafashe iki gitondo abapapa baritabira bakamenya nako ndaje nkababwira yafashe iki mu gitondo akatuzanira ya raporo kugira ngo tumenye wa mwana yaraye ate aje ate yahawe iki noneho tukabona aho duhera urumva niba dufata urugero yagize gutyo wenda arakerereho gatoya wenda amuhaye wenda urugero igikoma
mbere yo kwaza ku ishuri noneho natatubwira ko yamuhaye igikoma ushobora gusanga natwe tureze kumuhereza igikoma iki gihe tubwiye ngo yamuhaye igikoma mu gitondo twe tuhita tumuhinurira tukamuhereza ikindi igihe cya saa yine mwarimu mbaje rero ikibazo cyiza cyane kijyanye n'ababyeyi n'ubwitabire bw'ababyeyi hari mu mujyi wa Kigali umubyeyi wari wese wabyaye yemerewe kuzanamo umwana ukorera muri iriya nyubako noneho rero uvuga ngo abakora mu mujyi wa Kigali no mu karere ka Nyarugenge yego no mu karere ka Nyarugenge noneho icyo gihe rero abenshi ubwo nabana usanga ari abapapa bakoreramo bakazana abana abamama bakora mu zindi nce mu zindi institution ahubwo bakajya baza gusura aho ngaho rero nabo bagiramo uruhare kuko kenshi nibo babaduhereza nibo baduhereza abana nibo baza kureba uko umwana ameze nuko nguko urakoze cyane reka dusubire mu karere ka Gisagara consulate ngira ngo niba wabashije kugenda utembera udutemberezemo utwereke aho abana wenda baryama ibikinisho aho baba bicaye iyo barimo gukangurwa ubwonko bwabo wagenda utwereka mbere yuko tugusezerera Yego Jeannette kuzenguruka ku bwa connection hari kuno byatugoye ariko turifashisha kubyo bafite aba bana bakoresha ibintu bisanzwe kugira ngo bakine nkuko bajye babitugaragariza reba nk'ubu kuba dukurikiye nko mu kubara bafata igipapuro nk'iki upfu bafata ibipapuro nk'ibi ngibi bakajya bashiramo utuntu bagacapa umuneke bakabereka ukuntu bashushanya umuneke bagashushanya umuneke bakanandika n'imibare ni ibipapuro bisanzwe aba babyeyi baba bakoresheje kugira ngo umwana yige kubara fasha kibondo oke ndi kumwe n'abandi barabigisha ngo gukora umwana gukinisha abana nta muntu atabikinishije ibi nta n'ikindi bisaba bya binuza byo mu rugo byo twakwita ibitenge bitambara bitandukanye bakigisha uyu mwana gukora umwana urumva ko uyu mwana bigenda bimufasha kubikinisha ni ahantu hera n'ibitoke cyane muri Gisagara iyo uvuze ibitoke umva ko ari ahantu hera cyane ibitoke mu gukina umugozi gusimbuka umugozi bo barifashisha bya birere tujya tubona nibyo bakoresha mu gusimbuka umugozi ku buryo babana babona umwanya uhagije wo kwidagadura kubw'imipira bagiye banyereka ko hari igihe bifashisha utudenesi tumenyereye twese noneho wa mwana akajya abona uko akina bikamworohera reka mu kubara bafite utuntu bakoresha bidasaba amafaranga menshi bagenda bikorera wa mwana bikamworohera kwiga kubara Jeannette naguha umwe mu bana Vanessa niki ungukiye mu irerero Vanessa Tabakaram Nikiungutse Kubara Nikiungukiye hano Kubara ati nungutse kubara reka noneho Jeannette ntabatindiye ndi kumwe na Therese ushinzwe amarerero hano mu karere ka Gisagara agiye kudufasha Therese twegera mukadufasha mukadusobanurira ibi bikoresho hari igihe bibura cyangwa se buri gihe muba mubifite murunganira uru rugo mboneza mikurire y'abana murakoze cyane ibikoresho abana bakoresha ntago ari ibyo tubunganira cyangwa tugira gute icyo twakoze ni ukubaha amahugurwa abarezi b'abana ndetse n'ababyeyi muri rusange bakaba bazi icyo bashobora gukoresha nk'urugero nk'utuntu dufata imyenda ku ikamba badukoresha bigisha abana amabara cyangwa babigisha no kutubara no kudutondeka barashobora gufata udukarito twavuyemo amata banyweye abana bakadutondeka bakabwira ati ubaka inzu bagatondekanya tungaye nta bikoresho bidasanzwe rero dutanga muri aya home-based ECD icyo dukora nuko duhugura ababyeyi akumva ko umwana mu gukina yiga niho mu gukina niho yiga kurusha uko waza ukamubwira nka discours cyangwa se nkwigisha umwana mukuru nubwo buryo dukoresha iyo hageze noneho gupima aba bana mwambwiye ngo rimwe mu kwezi murabapima mufata igihe mukareba ngo aba bana mwifashisha abande noneho murakoze muri buri mudugudu harimo abajyanama b'ubuzima bane muri abo bajyanama igihe runaka cyageze cyagenwe cyo gupima abana rimwe mu kwezi abasanga mu irerero akabapima ndetse n'ababyeyi babo bagahabwa amakuru umwana wawe arimo aratera imbere ibiro biriyongera komereza aho ngaho umwana dusanze ibiro byagabanutse akaganira n'umubyeyi we akamubwira ati umwana muri iyi minsi kuva mu kwezi gushize kugeza uyu munsi yaragabanutse yagize ikihe kibazo bakaganira n'umubyeyi bagafata n'ingamba z'uburyo kibakomeza guteza umwana imbere ya utweretse ko byinshi babyikorera ariko nagiye mbona bari bafite amasafuriya twagiye mu gikoni bafite ibikombe by'icyayi bakoresha
naba babyeyi babyishakira cyangwa uyu mubyeyi ni twavuga ngo urera aba bana Christine muramuremera byose ni wabibona nababyeyi ubwabo cyangwa se na karere mugira icyo mubunganira yego tugira ibyo tubunganira buri mwaka tugira ingengo y'imari idufasha mu kugura ibikoresho ariko ntago tubibagurira byose bimwe mu byibanze navuga tubagurira ni kandagira ukarabe na amasafuriya ni imikeka ariko bya bindi bito bitoya ibikombe amasahane ibika abana bakoresha ababyeyi bagira uruhare runini cyane kugira ngo ibyo ngibyo biboneke Jeannette ntekereza ko connection itatworoheye kugira ngo tubatembereze muri icyo gikoni cyabo twe twagezeyo byose birimo n'ibikoresho bindi byadusabye kuguma hamwe kugira ngo tubereke ibyo bari bafite sinzi niba yego ngira ngo consulate ibyo birahagije babisobanuye ibyo bakora kandi nawe wagiye ubitwereka reka tubashimire cyane yaba wowe nabo batumirwa mwari kumwe murakoze cyane reka rero tugaruke hano muri studio izo ni ngomboneza mikurire consulate yarari kurukorera mu rugo rw'umuturage mugenzi wacu Jean Paul turatsinze yarari ku rw'uruganda rwishyireho twabatembereje no mu rugo rw'umboneza mikurire y'abana bato rw'umujyi wa Kigali muri Rutsiro aho hose nahagenda hunganira iyi gahunda ya leta ariko muri rusange byaba ari ibigo by'abikorera byaba ari ibigo bya leta umuntu yakwibaza ubwitabire bugeze ko nabyo ngira ngo byafasha nk'uyu mubyeyi abikomeje ati nkora ntekanye kubera ko nzi ku mwana wanjye aho ari nawe atekanye ngira ngo byanafasha ubwitabire umuntu abuhagaze gute niba munafite imibare mwatubwira urakoze cyane kujyanye n'ubwitabire bw'ingomboreza mikurire y'abana bato bimaze kugira ku rwego rwiza ugeranije aho twatangiriye muri 2018 ho ku ishusho ngari y'igihugu dufite ingomboreza mikurire zimaze kugera ku 31 na 900 ziri mu zangiriza inyuranye twagiye tubona hari mu gisho bitandukanye ariko tutarashyira mu bariya muri mubikorera uko mubikorera tumaze kugera ku ngomboreza mikurire hafi 37 ziri gukora ubu mu makoperative hari amakoperative 8 y'icyayi afite ingomboreza mikurire zirenga 12 noneho n'inganda ubwazo z'icyayi kuko hari amakoperative abasoroma icyayi agemura ku ruganda mu ntera runaka nayo ubwayo agashyiraho amarerero hafi yabo ariko noneho n'aba bakozi bakora muri rwa ruganda kuko mwagiye twagiye tubibona hari muri Rutsiro n'ahandi noneho abakozi nabo bakaba bafite irerero noneho cyangwa se urugomboreza mikurire babakozi bafite abana babo dufite noneho n'inganda 12 nazo z'icyayi tukagira ingomboreza mikurire amasoko atandukanye twari twarahereye i Rubavu kuri abantu bacuzaga ubucuruzi buciriritse bambuka umupaka bagigoma noneho tunajyana Kamembe ababaga mu isoko rya Kamembe bambuka bajya hakurya Bukavu kugira ngo abana babo bitabwe kubasanganye rimwe rimwe babasize ku muhanda bakajya gushaka ubuzima niho twatangira ariko umeze noneho kugera bitera intambwe Kimironko n'andi masoko mu Rwanda atangiye yitabira izo gahunda noneho no mu nganda ziza zihinga imiceri hari muri Bugarama ndetse na hariya muri Gatsibo noneho byaratangiye tukajya noneho muri no mu makampani akora acukura amabuye y'agaciro cyangwa se akora mayiningi aho naho byaratangiye ngira ngo tumaze kugera muri Rurindo muri Burera naho ni ntambwe ishimishije kuko zirakora pe abana bamaze kugera ku mibereho myiza ndetse twanazisuye noneho nizo mu ma office cyangwa se mu biro aho mwagiye mubona zirangira umujyi wa Kigali NCD nayo yarayitangiye twari twayitangije tugifite ibiro hakurya ku nyubako za RSSB tumaze kuyitunganya twongera kwimukira mu nyubako nshyashya ariko nayo twamaze kuyitunganya bivuze ko ubwo neko ya RSSB igikora abakozi babo barabaza turizera ko bayikomeje noneho muri ya nyubako nshya NCD ikoreramo rero no turashakira ngo noneho yaguke noneho n'ababyeyi ababyeyi bamaze kugenda babyara mu nyubako bose bazabona aho bahurira none tukagira n'izira zikora muri VUP hariya muri twagiye tubona hariya aho amasite abaho ariho imirimo y'amaboko harimo ababyeyi cyangwa se baba ari abagabo cyangwa abagore bafite babana bo mu kiraciciro twabonye tubuga ngira ngo rero bibaze kuba intambwe ishimishije ku buryo nubwo tutaragera aho twifuza ikindi hari ihuriro ku bufatanye na UNICEF hari ihuriro turi gushyiramo imbaraga kugira ngo noneho abikorera bose bagire amakuru
kubera ko twatangiye nyine tugenda dukora inama kugira ngo tumenyeshe ibigiye gukorwa ikigamijwe kigenderewe ubufatanye ubona ko umuntu kugira ngo ajye kwemera gutanga zira miliyoni 50 ari umucuruzi cyangwa ari rwiyemezamirimo uri gukorera amafaranga cyangwa gukorera inyungu nuko amaze kugera ku rwego rwiza rw'imyumvire ndetse n'umusanzu we mu kubaka umunyarwanda kugira ngo rero n'urugero gikomeje nifuzaga kumaze njye ku bushakashatsi ngo n'ubundi mukuru bushakashatsi bugaragaza wa musaruro kubijyanye n'inyungu bivuye noneho ku mubyeyi n'umwana ahubwo no ku nganda cyangwa se kuri izo nzego z'abikorera ese ubwo bushakashatsi murabubagaragariza mu bijyanye n'imibare mukabereka ko umusaruro wabo ushobora kwiyongera ko ngira ngo cyo rero niba bihura yego ubwo bushakashatsi murabubagaragariza kugira ngo bumve ko nubwo yashoye wa muganiza miliyoni 50 ariko azunguka arenzeho yanafashije abana bakiri bato yo gukura neza ya murakoze cyane ubushakashatsi mu by'ukuri si no kubagaragariza ahubwo babugiramo uruhare mugenzi wange yize kuvuga ku buryo ku mpinduka zabaye dufasha urugero rwa ariya marerero yo mu nganda z'icyayi no mu mirima y'icyayi aho umubyeyi yakubwira ati ngiyewe mbere ntarabonaho nsiga umwana wanjye hatekanye ntabwo nasoromaga ibiro birenze 15 ku munsi atari ku bungu soroma ibiro 30, 35, 40 umusaruro w'urugo rwanjye ukazamuka ubwo bushakashatsi rero twarabukoze by'umwihariko twibanda kuri ziriya nganda z'icyayi iriya gahunda y'imbonezamikurire muri sekiteri y'icyayi tubukorana n'abayobozi b'izo nganda nabo barabibona kandi bakabihamya ko umusaruro warazamutse icyo ni ikintu kigaragara ndetse ngira ngo baba n'intangarugero mu gushishikariza n'abandi bantu bikorera ku giti cyabo kugira ngo babereke ko bya bindi ushora ku mwana kugira ngo abashe kubaho neza urabigarura no muri ya business ya ukora ubushakashatsi bukorwa ku rwego rw'isi bugaragaza ko idolari rimwe ushoye ku mwana muri iyi gahunda y'imbonezamikurire y'abana batoya rishobora kukuzanira amadolari 17 ibyo ni ibintu kingana gute igihe umwana ageze urebye wabirebera mu ishusho yagutse uyagaruza no muri bya bindi dufashe nk'urugero rw'ingo bya bindi wasohoraga iyo umwana yarwaye dufata urugero iyo umwana yitaweho muri iriya gahunda y'imbonezamikurire y'abana batoya indwara ziragabanuka ni ukuvuga ngo ya mafaranga watanga ujya kumuvuza aragabanuka iyo umwana yitaweho muri ya myaka yo hasi ntabwo asibiri yageze mu mashuri abanza ntabwo ava mu ishuri izo zose ni inyungu bagenda bashyira mu gaciro ndetse noneho ukareba n'igihe umwana amaze gukura ageze mu gihe cyo kuba nawe yakora umusaruro yinjiza uba ari munini kurusha uko yaba atarafashijwe muri ya myaka yo hasi ibyo byose rero babibumbira hamwe bagasanga rya dolari rimwe washoye ku mwana rizakuzanira andi 17 ubu natwe turimo turakora ubundi bushakashatsi dufatanije na NCDA kugira ngo turebe mu Rwanda ubwo bwa bushakashatsi bwo ku rwego rw'isi bwakozwe ariko turebe mu Rwanda ngo ese amafaranga umutungo twashora mu gufasha umwana ukiri muri iriya myaka yo hasi ni iki ashobora kutuzanira nk'igihugu ni iki ashobora kutwungura nk'umuryango ni iki ashobora kungura sosiyete yacu muri rusange ubwo bushakashatsi bumwe burakorwa ubu ngubu nibumara kurangira ibizavamo tuzabibasangiza nabyo mu kiganiro nk'iki ngiki kugira ngo noneho twe kuvuga ku bintu ku bushakashatsi bukorwa ahandi tuvuge noneho tunabihuza n'ubuzima bwacu bw'igihugu cyacu n'ubw'abana bacu yego murakoze icyubahiro ngira ngo turimo kugana ku musozo ariko nko kubirebana n'abatanga uburezi mu bijyanye no kwita ku bana bakiri bato ariko unabikoramo
ni hehe usanga hagikeneye gushyirwamo imbaraga? Byagaragaye ko hari ubwitabire, hari umusaruro bigenda bitanga, kubera ko bifasha umwana gukura neza, umubyeyi gukora atekanye, bityo agatanga umusaruro. Byumvikane ko n'iterambere ry'igihugu rirushaho kwihuta, ariko hari ahantu mwumva hakwiye gushyirwa imbaraga kugira ngo ababishinzwe cyangwa se abashinzwe gushyira mu bikorwa nabo babyiteho? Murakoze cyane. Icya mbere gihari ni uko byibura habaho harushaho imbaraga zishyirwa mu kumvisha cyangwa se kugaragariza ababyeyi uruhare rwabo mu ngo mbonezamikurire, cyangwa se mu kugaragaza umumaro w'ingo mbonezamikurire, bakarushaho kubyumva. Izo nizo mbaraga, kuko nkeka ko muho twagiye dukora, kuko twara n'ubushakashatsi twagiye tugaragaza, tubona ko mu by'ukuri nta garuka ababyeyi kenshi baba babuze ubushobozi, ahubwo ni imyumvire iba ikigoye kuri bo. Rero imbaraga nyinshi zikwiye gushyirwa aho ngaho. Igikurikiyeho noneho na leta nayo ikongeramo imbaraga, wenda cyangwa se uko yabitangiye ikongeramo imbaraga, kugira ngo mu by'ukuri ba bandi bagiye kubikora babe barabihuguriwe. Ubwo ni mu buryo bwo kongera amashuri, wenda nubwo twavuga ko East African Christian College yabifashe nka opportunity, ariko ikaba igambire n'ubundi gufasha, kuko ishingiye kuri Anglican Church of Rwanda kandi ifite amarero agerenga 400. Rero mu buryo bwo kugira ngo noneho ba bantu bafasha muri ayo marero ndetse n'amashuri y'inshuke babe babisobanukiye, kuko byaba bigoye n'ubundi, kuko kuri ya myaka nk'uko mwabivuze nicyo gihe cyiza cyo kuba ari gufata byinshi, kandi noneho ni nacyo gihe gihari kibi cyo kuba yakwangirika birushiseho. Rero biragoye ko noneho wafashe wa mwana wawe uziko umujyanye ngo arerwe yunguke, noneho akaba agiye kwangirika, noneho bikomeye bizagora kubigarura. Uro nkavuga nti noneho ayo mahirwe ahari twagize abantu benshi bakwiye kuyashoramo, ariko mu by'ukuri tugambiriye iterambere rya wa mwana, kandi twibuka ko nta n'umwe tugomba gusiga inyuma. Murakoze cyane. Murakoze cyane. Ngira ngo tuganiye ku musozo. Yego, niba wenda hari nk'ubutumwa. Yego, ubwo ubutumwa mwaba mwifuza gutanga cyangwa se niba hari icyo mwifuza kugaruka nko mu masegonda 30. Yeah, murakoze cyane. Ngira ngo ikintu cya mbere navuga nuko abantu batanga serivisi baziha abana bagomba kumva ko umwana akeneye serivisi zose icyarimwe. Ntumurebere mu ishusho y'ibyo ukora gusa, ahubwo umenye ngo bya bindi byose akeneye abasha kubibona. Muri UNICEF dukunze kuvuga ngo ntabwo ushobora kugabanya umwana, you can't divide the child. Umwana ugomba kumureba nyine wese n'ibyo akeneye byose kugira ngo abashe gukura neza. Hanyuma ikindi nabwira abikorera ku giti cyabo, iyi ni gahunda isaba ubufatanye bw'abantu bose. Nagira ngo abantu bikorera ku giti cyabo bagira uruhare rufatika mu gushyigikira iyi gahunda ya leta, ko nibwo buryo bwiza bwo gutegura abakozi bashoboye mu gihe kiri imbere no guteza imbere za bizinesi zitandukanye bakora. Murakoze cyane ubutumwa bugufi namwe tugana. Murakoze Jeannette. Ngira ngo mbere yo kuvuga ubutumwa ndabaza kuvuga ku ngamba wenda dufite nk'igihugu, UNCD ishinzwe n'ubundi guhuza ibikorwa byose by'imbonezamikurire yahoze abivugaho. Turashaka kugira ngo tumenye ubundi n'abariya ari abikorera ari n'ibigo bya leta ndetse n'ahandi hose batanga zira serivisi, twongere tumenyane cyane. Tumenyane cyane kuko twakoze ubukangurambaga, ariko abagenda babyitabira hari abaduha amakuru, hari abaduha raporo, hari n'abatarazitanga, ariko byibuze bafashe umwana hariya. Tugira ngo dukore ubushakashatsi rero tumenye ngo ni bande bari kubikora gute, tumenye n'uburyo babikoramo, niba hari akiri ibyuho tubafashe kugira ngo bivemo. Ikindi yari akivuzeho mugenzi wanjye ni ukongera gukangurambaga tunyuze mu ihuriro ry'abikorera n'abafatanyabikorwa bacu, kugira ngo noneho abantu bose babyitabire, ariko mu kugira ngo twubake ibintu bizaramba sustainability, uruhare rw'ababyeyi rukomba kuboneka, ari mu bikorera ari n'abarazo mu ngo zisanzwe, uruhare rw'ababyeyi rukwiye kugaragara kugira ngo bwa bushobozi. Ikindi ni ukugira ngo twarumurize noneho twarumurize n'ibikoresho, ngira ngo ubutumwa natanga n'ubundi kugira ngo abantu bumve ko umwana aturiba twese, aribwo bya leta ari abikorera, imbaraga zose zihuzwe kugira ngo buri wese yumve ko ari cyo yakora ku mwana, urukora mu buzima, arukora mu burezi, arukora mu burere, arukora mu byiciro byose
byose twumve ku mwana agomba gushyigikirwa kandi twubaka u Rwanda rw'ejo hazaza. Murakoze cyane, umwanya ntabwo dukunde twari gukomeza, ariko reka dusubikira hano ubundi tuzagira igihe cyo kuganira ku ngingo nk'iyi ngiyi. Reka rero dushimire abatumirwa bacu, twari kumwe na Munyampeta Emmanuel akabashinzwe uburere bubone mu muryango mu kigo cy'igihugu gishinzwe imikurire no kurengera umwana. Twari kumwe kandi na Nzeyimana Pierre akaba ashinzwe ingombonezamikurire mu ishami ry'umuryango w'abibumbye ryita ku bana UNICEF, ndetse na Sinamenye Hassan akaba ari umwarimu unahagarariye cyangwa se uyobora ishami muri kaminuza cyangwa se muri college ya East African Christian College, akaba rero ari mu burezi bw'abana bato. Dushimire cyane abatumirwa bacu, dushimire abanyamakuru bacu bari hirya no hino twaganiriye ndetse nabo baganiriye.